uyu munsi tumuzi muri ndarota n'izindi nyinshi yagiye akora collabs nyinshi zitandukanye. Uyu munsi navuze ngo reka tuze kujya mu France ariko nani turaho turi mu Rwanda bitewe n'uko uyu munsi ariko mu France ariko nanone n'umunyarwanda kazi uyu munsi arahari ikaze mu kiganiro cyacu Chanel. Urakoze cyane kumumira. Umwaka ushize ugiye kurangira indirimbo twarayibonye ibisingizo uje mu Rwanda igisingizo kunda kuncangamo gatoraza kumba bari kiza nuko turi kumwe ariko nanone uje mu Rwanda 2019 ko nago ari bwo bwa mbere uje ubyandaga 2019 waragarutse twaraganiriye tuyivugaho cyane uyu munsi ntago ndibuze kuyivugaho cyane turaza kuvuga kuri atura atura kubera ko wagiye utubwira ngo izasohoka atura ni indirimbo ufata gute ni indirimbo ubona ivuze iki mu buzima bwacu uyu munsi ni indirimbo kuri njyewe ni indirimbo ije iri ngombwa cyane kuri njyewe cyangwa mu muryango yarwanjye bwite cyangwa mu baturanyi cyangwa nk'umuryango w'abanyarwanda mugari muri rusange kubera yuko ihohoterwa ari ikintu gikomeye kandi kiba mu buzima bwacu bwa buri munsi ariko kubera umuco wo guceceka cyangwa se kutagira ngo ntago uvugira ibintu bibaye mu mbere ngo n'ukwikoza isoni kugira gute ariko asanga abantu barabizira bahorana inguma ku mubiri no ku mutima so kubera ngo ihangane cyangwa nikoze bako niyo mpamvu no munyikirizo mbisubiramo kenshi mbwa nta kwihangana oya nta kwihangana tugomba kubivuga tukabiganiraho tukabishakira umuti twese ubona ihuriye he n'ubuzima tubayemo uyu munsi ntabwo ari abanyarwanda gusa ahubwo n'ubuzima tubayemo ku isi hose uyu munsi ya nk'uko bivuze nagari mu Rwanda gusa ni no ku isi hose nk'uko bivuze mba mu Faransa ariko nko kugeza uyu munsi naribaga ejo cyangwa mu gitondo kugeza uyu munsi kuva mu kwezi kwa mbere kugeza ubu ngubu mu kwa 11 mu Faransa hamaze kwicwa abagore 129 bishwe n'abagabo babo babana mu nzu cyangwa bo babanaga cyangwa se abariye ba boyfriend ibiki nibyo so na hano hari bijya biba we hari ibyo tumenya mu binyamakuru wenda hari ibyo tutamenya ariko no mu nshuti zacu tuba tuzi ko hari umugabo ukubita umugore we cyangwa se ukubita abana ku buryo bikabije nayo mpamvu ngira ngo leta y'u Rwanda yashyizeho nyine iriya gahunda yo kuri polisi anti-GBV kugira ngo birwanye kuko n'ikibazo gihari ariko kugira ngo umuntu abone ubutwari bwo kujya kubivuga ni ikintu gikomeye cyane so bivuze ngo ibyo tubona ahubwo nibyo bike kurusha ibyo tutabona bitewe kuko bisaba ubutwari bukomeye cyane kugira ngo ujye kuvuga ikintu nk'icyo kuko umuntu ugohotera kenshi ni wa muntu uba yagakwiye kuba ugukunda niso ni musaza wawe n'umugabo wawe mwabyaranye mukundana ubwo akaba yagomba kuguha keya ugasanga ari wakubura buje uyu munsi ubona biterwa n'iki ubuzima bw'uyu munsi tubayemo urukundo ruregenda rushiramo gacya nk'uko wenda mu ndirimbo yawe muri turabivuga ariko ndagira ngo tugaruke ku buzima ubona wenda ni iyihe mpamvu ituma ibi ngibi byose biba uyu munsi nk'umuhanzi mbona ikintu kibitera kenshi ni mu gifaransa bita patriarca ni bya bindi nyine ako numva ikinyarwanda birahari nk'uko bavuga ngo umugabo n'umutware aranyina nyine akaba umutware niyo bipfira ukumva nkanjye umumama ufite abana babiri b'abakobwa ni nk'igihe umuntu akubwira ngo byara kandi gahungu se rero ndavuga ntikiki se ngo kazajya karinda ngo bashiki be wese umuhungu azavuga afite amaboko abiri atatu ane abana abakobwa bose bafite ntibakwirwa nawe se ugasanga nyine hari isura umugabo yahawe ko ari we ushobora byose niwe imbaraga umugore ari aho nyine rimwe na rimwe nk'uko bibiliya zibivuga ugomba kugandukira umugabo ejo bundi ngira ngo arabonye kuri Twitter mu bukwe umuntu wo mu itorero mu idini rikomeye akomeye ati umugore ni umurima umugabo aza guhingira igihe ashakiye ukinjira ukubaha ngo ukagira gute ngira ngo akenshi ntaho bipfira ni kimwe nkanjye abantu bajyaga baseka ngo akambeza ngo uraho Chanel ntura neza ngo umutware araho se ntumutware wa hehe cyakubaza umugabo wawe twese nyine tugomba kubahana umugore agomba kubaha umugabo ariko n'umugabo agomba kubaha umugore ngira ngo mbona ari aho ngaho bipfira urwego umwanya umugabo afite muri sosiyete cyangwa igitsina gabo gifite muri sosiyete
ubona hari ahantu umuco wacu wabangamiye abagore kubera ko ntago bitangiye ejo wundi tutanagiye kure umugabo umugabo nyine bamwita umutware umutware se bivuze iki umuntu uri hejo ntakorwa umutware n'umuyobozi nugira gutya umugore bakamwita umufasha so bivuze iki bishatse kuvuga nyine nta kindi uri hariya gufasha umutware bihera yes tubihindure gute rero kubera ko impamvu y'intego y'urimishaze intego y'urimishobora kubihindura by the way sibyo ariko nanone ku ndirimbo yawe ubona wenda byagahindutse gute nk'umuhanzi kubera ko turi hano nk'umuntu ufite impano yo guhanga cyangwa se nk'umuhanzi indirimbo zawe cyangwa ibihangano byawe hari abantu bigeraho twabihindura gute bya bindi wenda uyu munsi tuvuga ngo hari ukuntu umuco wagenda gukandamiza umugore cyangwa umwana w'umukobwa kwa amagambo arahari nkuko twe turi kuvuga umutware undi ni umufasha ubwo bifuzaze kuvuga nta n'ikindi yakora usibye gufasha wa mutware nyine aba nke bivuze numva nyine no gukomeza kugirana ibiganiro ariko no kugirana muri ibyo biganiro noneho nge turi kubigirana ariko tukana reba cyane kukubahiriza uburenganzira bw'umuntu byonyine mu Rwanda giye tujye tuvuga tuganira ngo ni nka zara n'izigikubitwa so nta mugore wakabaye ukubitwa cyangwa ugakubita umwana ukamukomeretsa bibaho cyane ukamuraza hanze nko mu sora atura nagiye mbona ubuhamya bwinshi nakoze atura campaign kugira ngo tango umwanya abantu babone ahantu ho kuvuga icyo kintu kuko kenshi yuvuze nk'ikintu cyakubaye kwabwa ngo papa arankubita cyangwa umugabo wanjye arankubita umunabwarekareka uramubeshyira ngo se yagukubitira iki koko ugasanga byonyine nta nubwo ashobora kukumva cyangwa se yanakumva ati ihangane nyine wenda niko tumutunze ihangane uri umugore niko zubako ntago ari byo so nukomeza tuganira kuri ibyo ngivyo noneho uburenganzira bw'umuntu bukubahirizwa niba umuntu agiye kuri kuri police kurega harya kenshi nyine usanga ngo ni cyose cyabereye mu nyine muryango kigomba gukinyimurwa mu muryango ariko ugasanga rimwe na rimwe abo mu muryango nyine bababizi umuntu arinda kujya kuri police buri mu muryango byamugeze kure cyane kora kujya kuri police nibishoboka nyeso hari ibiganiro n'ukomeza duhora dushaka uburyo twabikemura ariko wahohotewe akabona ubufasha ata batagiye kumucira hirya no hino kugira gute na gute uyu munsi ubona urukundo rukiriho Chanel yes urukundo ruriho rwajya heze urukundo rurahari rurahari kubera iki ibyo byose tubigira kandi urukundo ruhari bivana biva kuki ko uragenda ugakwa wamanyira gukwa uyu munsi ashobora no kuba wenda umwereka ko bimeze neza ariko umuntu ugashobora gusanga yahindutse mu minsi mike kandi urukundo rwawe n'abandi wenda nyine niko tugira umuco mwiza pe sibyo ariko hari nk'ibintu biba noneho no kwera ibihe bihinduka nabyo wenda tuba tugomba kugenda turebaho tukareba uburyo byahinduka ni naho ngaho bibaho wenda na kera byabagaho ugasanga nyine yaragukoye ni nka mfuta aba yakuguze nezeraguze abantu barwaho kirwizo bako n'utuno ntaki batu nzagusubiza iwanyu cyangwa kirashobora no gusubiza iwanyu ko nayo uko ari ukuntu bitagende ni ukuvuga ngo hari agaciro uba ufite ishusho ufite ariko ntago nko mu Kinyarwanda kenshi umuntu avuze Ikinyarwanda kiba kiryoshye kiri poetiki ni nko kuvuga umutware biri poetiki ariko biba bisigirije ariko hari ikindi bivuze niyo wakore rero wako mfete yagutwaye wowe wowe n'uruhare rwawe ufite aho ngaho ntabwo tuba turi kurubona niyo mpamvu tugakunda kugira rimwe kuri akenshi nkoresha Instagram ariko no kuri tusangiye aho ugasanga nk'akaraka video navuga ngo k'umurima abantu mwakabonye bo mwese cyangwa mutaraga unajya ugashaka hariho na kandi nigeze kubona mu gihe cyo gusaba hagiye basohora umugeni ati twagomba kwizita ku mugore twereka uburyo uzita ku mugore noneho yafate bamuhaye agafute nyine nk'aba bakobwa bamuherekeje akamuhereza papier mushwari aragenda arahanaguriye inkweto
amafaranga y'imweto arangije ne aramusukiye mwe fanta mukira bisiki njyo yokurya aramuhereza aranyweye arangije afata na parfait aramute ofite uwoje ku umufasha bawoje ku umutrakara bawagiye nta kindi bakubonamo ubundi se buriya ntabwo byagakwiye ko hari ibintu bihinduka umuco wacu nk'abanyarwanda duhereye mu makwe yacu tureke kujya kuri tujye mu makwe mu makwe dukora imihango dukora nti hari igihe ushobora gusanga ariyo wende ushobora no gutuma umuntu yibona mu buka akavuga ati kweri ugasanga nk'ubu ngubu abantu bararwana yakoze ubukwe no gukora budget ya za miliyoni kandi ntazo ufite kandi mu byukuri umuntu namwumvikanye ko mukundana pa uko mbyumva ubundi miryango nayo ikora uko mbyumva ikishaka ariko niba abantu bakundanye bafite imyaka byemewe n'amategeko mu Rwanda ni 21 abakuze bemeranyijwe kuba numva imiryango atari ko ngo kubitambika no mugihe ashobora gukora ibirori bakabikora niba ugasanga ngo ntago ubukwe buzakubara ko ngo ntago atanze inkwano y'amafaranga runaka nko turabizi ntago bazana n'ijana cyangwa iki tsumana amafaranga nkanjye ndiye gukora ubukwe bwa traditionnel hano wabukoze gutubuka warabukoze sweetheart warabukoze ubukwe twarabikoze ariko bwawe bwagenze ariko ntago navuze ngo umuryango w'umugabo ngurazana ngo amafaranga uze no ibyo ntago birimo hanyuma nabiriya uza muri traditionnel twa engage muri mu karere ngo wambaye impeta uyikuremo ngo ngire ngo yambare nyine bitheatricals niba ubyemera bikore ariko nutabishaka tumureke cyangwa twe kumugora ugasanga nyine n'iby'ibirori kwerekana murabizi mu muryango hamwe ibibazo ugasanga umukobwa agomba gutanga amakado ku batante bose kandi wenda ngo batante bose nta bamwitayeho cyangwa namufashe kujya ku ishuri nta wagize gute ari ibintu tugomba ntago icyo nabwira niba ari imiryango ariko cyane cyane abakobwa ugomba kumenya icyo ushaka agaciro kawe kandi ntukorere kuri pression. Okay. Wa byiza cyane. Ubundi hano hari ikiganiro bita umurage. Ndagira ngo Basil niba dukurikiye azagushaka ibyo bintu muzabiganiraho bizagenda neza. Ariko twigarukire mu muziki wa gatoya. Indirimbo yakiriwe gute? Ni indirimbo wabonye wenda yaratanze izihe feedback igisubizo wabonye kuri wowe n'iki wishimiye ku ndirimbo yawe? Yo ni uko yatumye hari abantu babohoka ku mutima nko muri atura campaign nakoze yamaze ukwezi nasangizaga abankurikira kuri za social media ko ntaba hano ariko byonyine social media zituma umuntu akomeza ari kumwe n'abantu mu Rwanda kandi abo nifuza ko babohoka no ku mutima twohoka na twese tugakura tukagurana twese n'abanyarwanda noneho byatumye abantu babohoka bakavuga umwe agasanga akampa ubuhamya ari ubwa mbere ashoboye no kuvuga icyo kintu kuko ni ngombwa cyane mu gihe ufite ikibazo no kugira ngo ubone amagambo ugishyiraho ukite uko cyitwa ugasanga wenda niba ari se umukubita cyangwa umugabo ngo nukubera ko yanyweye inzoga ariko ibashe kwita wa muntu ni umusinzi ikintu kigomba kucyita uko ariko ni nayo mpamvu dufite ayo magambo mu Kinyarwanda ariko ntago wapfa kwita se isongo ni umusinzi cyangwa umugabo wawe mushobora ngo mu inzoga nyinshi ugasanga niba ari abana umwe mu buhamya bya bindi nyine ngo umugabo ni umutware ni shefu w'umuryango na kenshi njye mbigana n'abantu bavuga ngo ntongare ngo umugabo ni shefu ngo urugo rugomba kugira shefu kubera iki se umugore ataba shefu kuki automatiquement umugabo ari ugomba kuba shefu ugasanga abana kuva ari umwe uvuga ngo kuva ko mfite imyaka 10 nibwo nabonye nubwo natangiye kubona papa akubita mama natwe akadukubita akaturaza hanze ndetse tugasohoka na n'ubu ngo ntacyo twabikoraho kubera yuko tuba mu nzu ye ntabwo ugomba ko ari iwabo urumva icyo kintu Ni ikibazo gikomeye. Uzabyitwaramo gute kugira ngo iyo myumvire uyihindure nk'umuhanzi nk'umwanya wawe nta bintu wenda bihambaye tugiye kugusaba ngo uzakore ariko nk'umuhanzi ka gaciro kawe tugwa nk'umuhanzi uzagakoresha gute kugira ngo ubihindure ibyo bintu wenda mu buryo ushoboye
ntabwo sinzi nafite ubushobozi bwo guhindura ibintu ariko umusanzu mukeya nashobora nyine nk'uko mba nawutanze mu ndirimbo noneho nk'ubu ngubu ndi hano muri festival yitwa Hamwe Festival yateguwe na Université y'ubuzima University of Global Health and Equity izaba ku minsi itatu noneho iyi festival yaje kwerekana uruhare rw'ubuhanzi mu buzima bw'abagore ni mu buzima bw'abagore ariko ni mu buzima bw'abantu bose birakora yaba ari mu mbyino yaba ari mu mashusho ana nk'ukuntu hano nk'inte bisa neza ushobora kuba wabyutse umeze nawe ariko wabona hano amabara akavuga oh ukumva birakuryoheye biragushimishije ni nk'uko umuntu yumvise atura akavuga yo atumva ugiye ubuzima bwanjye we ati uyu ni ubuzima bwa mama byonyine ni nko kwireba muri miruware ukabona none ubwitanye utume nakora iki nagira gute no muri iyo campaign mba ndi gukora nkanjye nyine dushagwana nk'umuntu umushora kumva ikibazo ariko kugira ngo ngufashe ibyo bibazo bivemo ntago mbifite ubwo bushobozi niyo mpamvu hariho nk'ababisikologe hari bamwe bari baranyemereye ku buryo nshobora gutanga nimero izabo niba ari umuntu ufite ikibazo ku buryo yes bavugana ariko ntago akenshi ugasanga batabyemera bwa ati niwe nagira ikizere niwe nabwira ariko njye bari ahantu hashobora kumugeza niyo mpamvu nyine bari n'abatwumva njyewe icyo nagufasha ni ukuguha umuntu ushobora kugufasha kuko babyigiye bafite ubundi bushobozi ntafite hariho na sana initiative nabo bakora ubuvugizi mu bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe kuko akenshi usanga rega n'umuntu nawe niba aguhohotera nawe ntabwo ameze neza abafite frustration z'uko nazita ishavu ingengimira ibintu byose bitagenze neza ugasanga hari umuntu akagutura umujinya mbese gutura umujinya ibintu bibaho anjye sinabayeho neza byahinda gutya nkiri muto so nawe ugomba gukora gutya kandi ibintu birahinduka rero ugasanga twese dukeneye mwene ubwo buvuzi ni uko umuntu ajya mu nda agiye kwa muganga arwaye mu nda na hano mu mutwe no mu mutima tuba dufite ibintu byinshi kuko kundi bo wumva warihebye waragize gute ubuzima ntacyo bumaze wumva washaka kwiyahura hari umuntu ushobora kukuvugisha agatuma ucururuka so muri iyi festival yamwe festival nayo ni ukwerekana uruhare rw'ubuhanzi muri ibyo ngibyo ushobora kumva indirimbo nziza kumva ukuze k'umutima ukaruhuka nasa indirimbo mva ukarira kubera yuko hari ikintu ibyukije muri wowe cyangwa se mu bijyanye n'u bya fizike mu buzima niba urwaye nk'umugongo nka biriya bya kine ushobora kukugorora bakagukanda ariko ndari nk'imbyino ushobora kubyina amavunani na zaruba gimande zikagenda impamvu ukunda yoga 2019 byagenze gute 2019 ni umwaka wagenze gute kuri wowe wagenze neza tucyo urimo harya usigaje iminsi mike kugira ngo urangire usigaje iminsi mike ku giti cyanjye harimo nyine harimo ibimanuka n'ibizamuka ariko hariho ni byiza byinshi nubwo nka aturaye indirimbo itoroshye ariko yafashije abantu kandi tuzafite gahunda yo gukomeza urwo rugamba nubwo rutoroshye byibura guho umuntu natashobora kubivuga no kwiririmba cyangwa se byo nyine nk'akantu gato hari aho inyuma nanjye muri studio numvaga ashaka kuvuza induru mu muco nyine wa kinyarwanda umukobwa aba agomba kuvuga yitonze yagize gute urabona ko kuvuza induru kuko mara yanjye ntabwo turi gushira isoni ariko kuvuza induru nabyo biraruhura kandi ukaba wumva yabaga twarekaga abantu niba ashaka kuvuza induru akayivuza ariko utagiye no kumwita umusazi cyangwa kugira gute nko mu buri tura kampeni hari umuntu yavuze ati uko ni uko mubizi niba muzi icyitwa inkoni njye ndazirya kuko ibyo kubita byararenze ubwo nyine niba ari buri munsi ni nk'aho zirya nk'uko umuntu arya ibiryo bya buri munsi ariko ntiyavuga ati ni nk'uko uriya muri kiriya gitero cya kabiri inshuti n'imiryango ntacyo byankorera ati kereka byibura mbonye nk'ahantu nk'umuntu ndirira nkabira muravuze ngo nkabira ngo hari wenda naruhuka
gito umwaka dashima imana abantu babanye nange muri campagne ntago ari kintu cyoroshye abenshi bambwiraga ati wambyukirije ibintu ariko sinzaho nabihera mbwira fata umwanya wawe nuzabibona uzaza so ndanabashimira cyane kuri ku kizere bangiriye kuko ni ibintu bikomeye nange ntago byanyoroheye ariko mfitangira amahirwe yo kutibikaho ibintu nkabiganira n'abantu bari hafi uburyo nange ngomba kwirinda kugira ngo umubabaro wose mfata nawibikaho yeah so gahunda ni ugukomeza nyine tukaganira tugasindagizanya yes tugafashanya tugahumurizanya hanyuma ntitunarebere kurebera ni ikintu kibi nicyo kibi cyane cica abantu bakarangira no kugira isoni izo ni zimwe zica sinzi uko nazita mu kinyarwanda ukabona umuntu ari hararengana wangiza ugaceceka cyangwa ni nko muri iriya video y'umurima ndayisubiramo kubera ko ntabwo irarenze abantu bumvaga bari guseka ariko ntabwo bari guseka ko bisekeje ni uko nabo babumva bibarenze nyine ugaseka kwa kundi kuko mana yanjye wabuze uko kwirwa ariko tugomba kugira ubutwari niba umuntu avuze ikintu kitameshe kitari gitagatifu ukabimubwira kandi nta rwikeko nta kugira gute kubera yuko ni iyo umuntu abibererekeye uba ubihaye umwanya wo kubaho kandi no gukura iyo ibaye ku muntu uri ku ruhande rwawe ukavuga cyangwa si njyewe ariko ejo nshobora kuba kuri wowe cyangwa ku undi muntu noneho wa hafi yawe cyane ukabura uko ubigarura ku byamaze gukura reka ngaruke kuri hamwe festival hamwe festival ni festival izanye iki ni festival igiye guhindura iki kuri we ni festival utegereje kubona gute ni festival ukeneye ko abanyarwanda bakira gute ni festival yo kwere yo gushyiraho ubufatanye hagati y'ubuvuzi nk'uko tubizi kwa muganga noneho y'ubufatanye y'ubuvuzi nk'uko tubizi kwa muganga no mu buhanzi niba umuntu yarijimye ukamujyana ahantu ibintu bituma wamwereka amashusho meza bo bafite uburyo nyine babihuza niba ari indirimbo hari indirimbo naguha ukaririmba n'ibihuye n'ibintu wabayemo ubwo nubwo udashobora kwicara uvuga ngo kera hanabayeho ngo gutya na gutya nagize gutya ariko hari indirimbo ibivuga nkawe uko ubiririmba nawe hari ukuntu ugenda ubuhoka ukuntu ugenda ubohoka so rero iriya universite iteganya no kuzashyiraho nyine na gahunda mu buryo abantu bagenda bakabyiga gute ibyo bintu bifatanywa kandi bikagira akamaro mu buzima bw'abantu mu kuvurwa mu kugubwa neza mu buzima bwa buri munsi hazaba harimo abahe bahanzi festival ntabwo ari konseri gusa hamwe festival iratangira ku tariki 8 ni ku wa gatanu hazaba hari inama harimo impuguke mu bya sinema uburyo bakoresha ibya sinema nabyo muri ibyo by'ubuvuzi hariho abandika bazaza nabo gutanga ibiganiro hakazaba hariho na exposition yo gushushanya hanyuma hakabaho ni inama nyine zakomeza no kuwa gatandatu hazabaho konseriro ni ku cyumweru harimo na umusangare wo kuva muri Mali nawe ni umuhanzikazi ukomeye cyane wabonye Grammy Awards ni cyo gikomeye cyane mbere ku isi harimo by'umuziki hakaba umusangare nyine ku bantu batamuzi aririmba na bari shikiza ari kuri album nshyashya ya Beyonce kandi ni umuririmbyi nyine wakomeje kuririmba mu ndirimbo zirengera igitsina gore ku abana bashyingirwa bakiri batoya ibindi byose byo kugira ngo ubuzima bw'umugore bubungabungwe niyo mpamvu nyine nawe baba bamutumiye ku
kugira ngo nyine ubutumwa bukomeze kugira hose. Ya so ni ku cyumweru niyo concert nawe uzaririmba. Yego cyane. Tugomba koza. Kwinjira n'ubuntu. Cyane. Kwinjira n'ubuntu hari ubuntu hari no muri VIP 10,000 hari nahandi umuntu ashobora kureserva. Bafite hariho nimero sinzi ukuntu babyishyura ni nyeri nka 50 hari. Ni sawa buri wese yaza tukanezerwa umuziki nyarwanda mu ncamake urebeye igihe watangiriye nago mvuga ngo umazemo imyaka runaka ndavuga aho watangiriye kugeza uyu munsi 2019 uyu munsi ubona gute hafi 20 arenga uri muri uyu muziki turi 2019 umuziki nyarwanda uyu munsi ubona gute niki kigushimisha umuziki urari tuvuga ko wateye imbere ariko inzitizi n'ubundi ziracyari nyinshi ziracyari nyinshi ariko igishimishije abantu benshi wenda basigaye bakora live no gukora playback nabyo ni n'amahitamo ushobora gukora playback ariko ugakora setting nziza niba ufite n'ababyinnyi n'amatara nabyo bigatanga show nziza ariko basigaye bari abacuranzi benshi kubera ya show ryo ku Nyundo iki ni ikintu gishimishije ariko aho gukorera haracyari ikibazo ntago dufite za sare zo kuririmbiramo nyine twe murabivuga kavuga ngo hari arena hari arena arena ariko ntago ari yako abantu hano bajya bavanga of course ni ya basket hari na convention ariko nayo niza mazikomeye keneye amasare yabugenewe y'imiziki noneho no mu mikorere abantu wenda bakora ibitaramo bategura ibitaramo bagaha agaciro abahanzi b'abanyarwanda ni nk'ikintu kijya kiba kenshi ugasanga nko kwitizina niho ahandi umuntu tugiramo ikintu cy'uburyarya niba twitizina n'umuco nyarwanda nyine n'abashyitsi niweza kubazana ariko nuzane n'umuhanzi niba rineye sinzi ayo wamuhaye nk'umunyarwanda ntuzamuhe icyacumi cyawe wahaye uriya ngo nuko ngo umwana w'umurwa arikorera uko umwana w'umurwa akeneye gutera imbere akeneye kuzamuka no akabana international kugira ngo rero ube umwanzi mpuzamahanga ubu ukeneye hariho produit ubu ukeneye ifututse ugomba kugira communication nyine ihambaye kugira ngo byose bigerweho cyo niba umuhanzi aguciye amafaranga runaka nukavuga ngo ngo rega wowe uruwacu uri umunyarwanda ariko kubyumva haracyari icyo kibazo ariko wenda nje ho gatoya ubona wenda ntabwo ndi buvuge ngo abahanzi nibo babifite ariko nanone usanga abahanzi cyangwa wowe kubibona ubona abahanzi rimwe na rimwe nabo badashyira hamwe kugira ngo nabo biteze imbere bitewe n'uko njyewe unjyanye mu kwitizina ukambwira turamereza miliyoni imwe nk'uko byanjye urameza miliyoni 20 ugakora inama niba muri abanzi bangahe ukavuga ati twewe uraduhereza yangahe mukabyemera ntekereza ko baya baha amafaranga ntabuze ntabwo buze n'icyo ariko ugasanga Chanel arayanze nje kuri uyu nguyu yarambye ati njye nta kibazo reka njyeyo ariko ikibazo nanone ni niyo byonyine ngo namuhantu zemerwa iwabo rimwe na rimwe nabyo yo sinzi ibyo ari byo cyangwa se mu bintu byinshi biba ugasanga ngo nta budget ihari cyangwa no kutumva imvune cyangwa se imikorere akazi k'ubuhanzi cyangwa ko gukora spectacle biba byasabye ukumva ko nyine kuza kuririmba no kuza kuririmba ariko aho hari ibintu byinshi byonyine hari n'igihe baba batakwishyuye ariko byo bibura kugira ngo ubone sound imeze neza iyo abantu baje bikaba biri nko gusamira ntago umuntu utazi ko bikorwa na gaza avuga ngo ngo sound imeze navuga none wowe utazi kuririmba nta nubwo menya ko njyewe batakwishyura navuga reba amafaranga bamuhaye nta sound ntaki ntazi kuririmba yose urumva noneho hakazaho na institutions dushinzwe ubu noneho twabonye ko ministeri bazitandukanye we ni ukwizera ko wenda hari ikintu kizahinduka ariko na ministeri dushinzwe hari ibintu byinshi igenda bitagenda neza bigatuma bitudindiza imyaka igahita n'indi igahita kandi ni ukuri akenshi nyine ntabwo tubivuga ngo utiteranya utagira gute ariko ibibazo ni byinshi nka Mani Martin hari igihe yavuze ugasanga bose ngo ngo baba baguhaye ngo promosiyo ntibayirya ntibayishyura inzu promosiyo ntabwo uyishyiramo indi njye nanjye ntabwo nemera umuntu ngira ngo ngiye kuguha platform kuko mbwira ngo ngiye kuma platform ni nyuma ya platform ndagice ibibazo bihera hehe mu mizi
natwe nkabanze ari ubwo tugomba kwishyiramwe cyangwa se twe nihagararaho mukamenya n'agaciro kanyu agaciro kacu noho noho nibyiriya bya copyright ugasanga awe go ahead mbabarire nko mbajije ngo aturamwayikuye hehe eh wabikoze nabikoze nta muntu ntegeze nyiha kuberako iyo mbikoze mba natanze amafaranga menshi mba nakizemo umutima nangira nambabaza niba ntayitanze ngo igere ku bantu ariko nago nshaka umuntu uzankyurira ngo simwe mu mwazi itanze se nitayitanze babona uburyo babikoramo and ugasanga biratunaniza ku buryo bumwe burenze so nitugikemura tuzatera imbere twese insha Allah no kubahana agaciro nyakubaye mu gaciro n'ukira hari urakiha ariko ari abantu bakunaniza ku buryo yes nimamvu inzego nyezi dushinzwe zidushyiramo imbaraga icyo kintu cya copyright iyo avuze ngo abana bo kunyundo bazirimbye nta kibazo baziririmbe ga nkuko bavuga ngo nawe ageririmba ya yusunduru cyangwa ngo twese turimba malaika biremewe biremewe ariko byemewe bigakorwa mu gihe ubwo droit zawe zikugiraho mu Rwanda hariho Rwanda set of authors itwa RSAU ubundi ni ibishinzwe nayo bigomba ikorana n'indi ihagarariye rwego rwa Afrika ihagarariye rwego rwa Afrika ikorana n'urwiburayi n'urwo muri no kwisi hose zose zazikorana so nyine n'ugukomeza dutegereje ko ababishyira mu bikorwa tu mani zagufasha bigende fresh sa hano mfite ibibazo byanjye bine urakura mu dupapuro tubiri okay tubiri twagiye tatijya hafi okay urambwira nimero cyangwa unayerekane kuri shot yawe nimero uno nimero rimwe sawa na kangahe kane fresh rimwe kane guterekera ubifata gute cyo ni kibazo cyambere kuri wowe ni ibintu ntazi uko bikorwa ariko niba nubikoze nawe ntawe abangamiye cyangwa ntacyo yica niko guterekera hari ubifata nk'uko umuntu ajya gusengera mu badive undi agasengera mu bakatolika undi mu bisilamu ntago mfite ikintu gihambaye cyangwa nkutagira idini nanjye na dini ngira we na dini ugira guterekera urabyemera ntacyo bikubwiye nta kibazo simbyemera sinanabihakana okay uri hagati fresh sa icyo nicyo kibazo cyane ntabwo mbisobanura icyo so sinshaka kubeshya okay sa ikibazo cya kane harimo ibibazo bitatu mu kibazo cya kane harimo ibibazo bitatu urajye umbwira oya cyangwa yego sa hari ubwo wigeze ukundana n'umuntu wicuza impamvu mwakundanye Mama twakundanye tibwe umusenze ko ntabizi neza ukicuza impamvu mwakundanye kuba wakundanye n'umuntu ukicuza ukavuga ati ntabwo nicuza impamvu twakundanye wenda wicuza ibibazo mwagiranye ahari simbizi byakubayeho yego ikibazo cya kabiri muri icyo urukundo n'amafaranga birajyana ubifata gute kuri wowe cyase birajyana oya mugabo adafite amafaranga nta kibazo atayafite sinyinya afite dukunda nari ikibazo mutayafite mwese tutayafite twese nyine turashakisha twese nta gaciro bino wabiha oya sa urakoze cyane icya gatatu cyanyuma uyu munsi ufite abana babiri wifuza kuzabyara abana bangahe babiri nta wundi nta wundi ushaka byararangiye ni babiri byararangiye akadomo urakoze SHANEL wakoze kuza ni ubuhe butumwa aho abanyarwanda muri rusange nabifuriza kugubwa neza no koroherana yego ya kugubwa neza ni cyiza no koroherana ni ikintu cyiza cyane ku muntu no guhaha bakaronka ikigali asigaye nta mikino wipushye nta blague